Ndi papa Sava. Yes, ni sawa. Yari igiye kuri wasigatora. Sadigite. Umunsi kuri phone. Yes. Ugiye kuri phone. None se ngo bimeze bite uyu munsi? Ibintu ni sawa, nta kibazo kabisa. Wambonye ariko. Nakubokera gikobwa se n'icyaha. Kiriya gikobwa nakiririye amajoro ndakitereta nyirukaho. Kize ko ndi umushoferi ntwara ikamyo. Reka da. Ntakibwiye ngo njya za Mombasa na za Dar es Salaam. None se ni wowe urimo kugura nicyo kiri kugura? Oya, utungutu two ndatwishyura. Utungutu. Ibisa. Ibi nyine ni kuri gahunda nuko nasanze ufite akazi kenshi simite mbikubwira, ariko ni impuzo gusa, ni brochette ebyiri dufashe z'intuza za specialité, urumva, ni samaki byonyine, nta kindi dufata cyo kurya. Hararo n'ibitoki bibiri byo urabinkopa, izi zo ndazishyura. Nguko pa brochette ni samaki se byose? Ni ibitoki nibyo ubushize utari wabyishyura. Ariko ndi kuyashaka. Ariko digito urumva ibyo bintu bizacamo. Ndi kuyashaka. Nese arandi njya kunywe. Kweki? Ndi kuyashaka. Brochette isamake byo wafashe ejo? Isamake twafashe 12. Ntago twigeze tujya muri bya bindi binini bya kapiteni. Ubwo nta na make yumbonera kuri yandi. Shakira ngo nta kintu mfite pe. Ako namwe mujye mwiwe muzirikana. No kuri kwimana mfite ibihumbi 8 byonyine. Kandi urumva moto ntago nari namwishyuye kuko namubwiye ngo ndamwishyurira rimwe agarutse kumutwara. Ubwo urumva aragenda wenda nka 2, sibyo? Umuhe 5 n'icyumbura cy'inkopa. Urumva? None se sibyo? Ngiye icyo ngenderaho mbese ni wowe ngenderaho ngo nawe wowe kuruwa rusha. Reka ibyanjye tubireke n'ubundi ntakereza abandi. Ko nari ngiye mu Kimina kandi imigabane umaze iyi n'inshuro ya 3 udatanga ku migabane. Ariko nawe urabizi ikibazo mfite, nahise ubizi ko nta mafaranga mfite muri iyi. Ariko se kuba udafite amafaranga ukajya muri ibi bintu by'uburaya. Ariko mu banyamuryango harimo abantu bafite amafaranga menshi waretse bagakomeza bagatanga. Gihe gusa numvivura ntacyo watanze se. Gihe muvivura ntacyo watanze. Bariya ntago byumvivura. Bazayandike kuri nzaba nayabonye. Uti nzaba nayabonye nibajya gukora ntuzi. Digide ubwiye n'inshuro ya 4. Ibintu ni byacu papa Sava, wigira rwose ikibazo. None ubwo icyumba se ntimuri mu cyarugo. Ubugane na Manudi nta kibazo. Umva Manudi mubwire yuko wabinyemereye. Manudi Allo? Oui. Ndi mu nama turavugana mu kanya. Ihangane turavugana mu kanya. Chérie? Très bien kabisa. Un petit peu nagaraza ari muri botos. Akandi karahuri? Ariko ntacyo turatura. Shaza. Numva kandi twaza kugafatiramo imbere. Nawe ufite femba. Yes. Ko kuva twagera icyo kintu uri kuvuga. Oya ntago ari oya bo. Nge mu buzima busanzwe. Ntago buriya biri no bintu mbikunda cyane. Ariko ni kwa kundi wicara ukavuga uti umuntu ukunda umusheri wawe nahise ni nkiye kado yindi se wamwe. Tubwizanye ukuri. Humura ko mbibitsa hase. Niba nkunda avec my love. Ni iyihe kado yindi wamuretse kuba nyine wa. Oya n'ubundi niyo gahunda. Biteze. Ni sasho. Ese urumva umeze ute ku mutima wawe? Ko wicaranye nanjye. Yes mana. Biteze mu sawa. Biteze. Komere mabuja. Meze ute se? Ni sawa. Nanje gukora utungutu. Boss yarambwiye ngo ariko je ntago nakunze umunyoro uri mwifi. Mwifi mwakizemo umunyu mwinshi. Ubutaha. Yashiri brushette ifi akenshi kunda gufata umunyu. Buriya niko bigende. Okay. Nta kibazo. Reka mbahanagurira anga. Fata tumafato turane n'abahanagurira. Okay.
komeze muryoherwe ntacyo ariko buriya ko k'umunyu ntacyo nako ibyo ariko biranagutinza byihorereze hano rega ni mu rugo yamba ngira ngo munywera digidi biri gutinza ukuntu ngukunda n'ukuntu mwemera uba ugomba kunywera ahantu hasa ntakombesha urimo ari uri kuhanywera ariko se shaka urakubwiye ngo ujye wituriza buriya gihe rero kubera ukuntu umeze ntabwo nkunda abantu bamvuga ibigwi cyane ntabwo mbikunda pe jya ubyihorera witurize bite se ntabwo ari ukuvuga izwi nyine ariko digidi mbabarira basi ngushimire byibuze ngushimire ko ntabwo ari ngombwa ugiye kurushimira narafuka mwagushimire digidi ni ukuri ko Imana arakoze pe uzi ko biriya bintu wankoreye n'umuvandimwe atabigukorera abantu bose umva nabwiraga Garafure ningize ikibazo akandeba akambwira ati ihangane muvandi ariko ukuntu akugijeho ikibazo ugahita ugikemura vuba vuba digidi nyine umuntu wari bakumbwiye nyine yambwiye ko wabaje digidi ko ari umuntu mwiza umura nukuri pe umura peti uri muri umuna w'Imana oya tuza peti naribi none se musaba ikintu kimwe wambera Garafure oya ibyo ngibyo tuzabiganira ahubwo reka mwereke digidi nuko gendereyo kantu digidi hoya wowe ntago nako oya akira gendereyo kantu ndetse digidi basi mwibarize nyine ni sheri wawe uko rero umwana ni sheri wanjye kabisa wow umusheri wanjye ubu tumaze hafi igihe kingana iki tuziranyira si nk'umwaka ni nk'umwaka njye nuko buriya nuko najya nkunda ibintu byo gusohokana n'abasheri banjye n'iki umwaka nurimo se tuziranye nanjye ubwo impamvu bikwaje tuziranye kera n'umusheri wanjye ubona uri kumwe n'umukobwa nyine mbona uri kumwe n'abahungu b'inshuti yawe ariko ibaze kuba tumaranye hafi umwaka ariko ugasanga ntabwo ugiye nkunze kumujyana mu tubari kubera ukuntu njye mba numva nkubashye gukunze numva nta kujyana mu tubari uyu nguyu bamwita Veve the Queen wow the Queen we nukuri uratomboye pe ubonye umusore ukwizihiye my lover ariko kubera ko nk'uko nguko angana njye mwita Kirovere none se Kirovere urumva arimo love waretse nyine nkamwisabira akantu nyine urumva nyine niba ari amafaranga umbwiye hongera ntabwo ari amafaranga rwose ntabwo nayamusaba nyine tikidiye nyine ni umwana mwiza pe mbese muri karitsiye ndamwita muri umuna w'Imana ndagira ngo nyine ntuzankubaze pe ntuzahindura umutima we sibyo buri uzi ko ngiye kuzibanira nawe akaba n'umushiri wanjye ugiye kubana noneho mva nimukora ubukwe nishaka imishahara yanjye y'umwaka nzayabatwera ariko nureba Bebe njye ni ukuri kandi ibintu njye ari kukubwira ni ukuri ndashaka kuza tukazana ababyeyi bagafata irembo ngasaba ngakwa ibintu byose bikarangira uri ready why not abonye uwo bita my lover Kiroveri wanjye cyakoze imva Imana urugo rwanyu izarushyigikire pe cyakoze nyine urumva nyine nta digidi buse navuga iki koko nta birenze hanyuma Imana igiguha nta kibazo manu nta kibazo mu kanya nk'umunota itari myinshi turaza kugira hano hasa naho izuba ryatangiye kugira yego ntari hari ariko rishobora kuza ritunguranye tureberera hano dushobora kugira sibyo se umva digidi ndabikora ariko nyine ahantu heza nyine Imana igiguha kandi umutima nyine uzakomeza si ngombwa kuri ariko ahantu heza abantu bashobora kwicara kuko urumva byagira kandi hari VIP yego ndabikora nabundi umusheri we komeze muryoherwe kandi aho kantu mubwiye nyine digidi n'umwana mwiza pe mbese ndishimye kuba afite oya nta birenze twajyaga tugira ngo afite n'ikibazo ariko so umutima nyine umurya kubera kubura umukunzi shawe ariko nawe ni mwiza pe nukuri pe sawa gize neza yego murakoze cyane nabundi se sheri buriya impamvu mba mubwiye ko tuziranye tumaze nk'umwaka aba ari ukugira ngo atabona yuko uri mushya mu rukundo gahita nyine nkubitamo akantu ukuntu tuziranye umwaka wose ushize wari wazi kuvuga ko ariko tukimenya nacecetse sonye ko mwihorera oya nibyo nta mpamvu shubiteze ushaka se ko hano tuhava tukagenda ndashaka rero yuko nanjye umpa agaciro kabisa ni ukuri kw'Imana urumva ejo narwahamagaye urambwira ngo naguza urumva ndicara turagira gutya tuncika n'iki ariko urabona nateguye kandi hano mu masaha nkangahe harabaje abantu reka turangize diro nk'abantu b'abasaza ubundi nta kindi ufate neza kabisa shebretse gato akorekana n'amatelefone igihe wahereye koko nubwire kuri mu nama y'ubukwe bw'umusheri rega ndabikora mu kanya uba wihanganye nko mu isaha imwe
nanjye ntago nayabimarega nyafite. Reka nkomeze nshakishe, ndimo ndabireba nanjye ndabizi. Urabona bikaze se? Akoze se nari ngomwe udacyarimo ndashakisha koko njye ubona ntabizi ntabiyobewe. Ubu se urabona ari wowe wenyine ahangayikishije. ariko se uva ku matelefone tubanza dupange kwanza. Mwese bababwiye ko haburi yihe miti. None se muretse rero ako se urumva arayo nawe mfite ngiye nkakomeza kuyabima. Buretse gatoya, buretse ngenda kuvugisha. Jenzi bitese kandi. Habaye iki? Mwabirira mbwira. Ni iki kibaye? Shashe sinzi aho nabihera. Bigenze biteze kandi. Ni umurwayi wacu dufite mu bitaro. Ari imiti bamutera buri cyumweru kandi bihagaze 180. Kandi nsigaranye 40 byonyine. Shara 80. Shapore kabisa. Nahise ubwoba no kwihangana nyine ubwo muragira. Nese kurira kandi wumva ari ibintu maranye yarwaye. Ngiye kunyiciramo dutwari dufitanye. Urumva ari ikintu nabanyikoze. Dore ko nagwaye ivo none se ubwo ngubwo biri bugire. Rega bene nkungu nta nubwo apfa gupfa buri Imana nayo ifite ukuntu ugira. Kandi urukundo Imana igukunda ntago yatuma nawe ugira ko gahinda. Ahubwo tugira ibitaranakomeza ku. Nambwiye ko bimeze nabi. None se wangenje neza ugahita ujya kubareba. Ndagwita iki? Uso wakora icyo umeze gutya. Ni ifite 40 byonyine. Wenda mbanyabo. Ngo murabura ngahe? Ndaburi 150. Ngo Eveni sari cyagufasha. Shashiri nta kintu yakora wenda kereka uretse nkajya. Ubwo kereka tubivuyemo nyine nkajya gushakisha. Ntabwo kuri kwimana nako twabivamo. Reka nkubwire ukuri umutima warangije kubiteguza ubwonko pe. Urumva? Ibintu byose byahagaze. Nanjye byari bindi kandi nagize. Basi se 30 basi. 30. Ako shedi ubundi wowe kutabyumva. Reka nyiri kubyumva nuko nta kintu mfite. Ubusa nta kwimikino ngifite koko. Reka natwe tuzabona ubutaha ameze neza. Ntabwo wabinkora nanjye umutima washize. Natokombera ajya mu ngo. Wamfashije kugira gusa. Gutya gusa tu mbese gutyo do. Tugahita tugira. Shangwe baracyari kumamagara. None se wababwiye bakihanga. Babwire bihangana. Barihangana gute? Niyo miti yaburaga yonyine ngo bamutere. Niyo miti yonyine ari kubura ngo bahite bayimutera. Niyo narara bamaze kuyibona ntacyo ububivuze. Wayiturara? Nta kibazo imiti isiboneka bakayimutera. Harya ngo urabura ngahe? Ndaburi 140. Se. Wangabanye wakwihanganye nako. Reka nkwereke. Ibyo kurara wenda sina ngombwa niyo twagira wenda ukatanga saa 3 saa 4 basi 50. Senkani ngiye imiti nyashakisha hasi hejuru nyaguye. Reka tubyihore tuzabona n'ikindi gihe. Sibyo reka ngiye gushaka ahantu nkura amafaranga. Singukunda urukundo kandi ruzira uburyarya bwo mu mutima. Umutwe ariko ubu birapfuye byose. Muri iki se basi? Baze bambwiye ngo arapfuye noneho. Ntago yapfa no kuri kw'Imana. Reka nkwereke. Ariko nawe reka basi ngwe munani. Sishije urukomeza kugenda uvuga ibice niba ufite amafaranga wayamaye ko nanjye naho ndi bwitangire ko. Mfite 85. Nemene mpebe ubwo wenda urakuramo n'itike nanjye tsigarane wenda ibindi 10. Nta kintu amafaranga yamfasha pe. Ariko ushaka nkubwire no kuri nagukunze sheri. Nagukunze pe kandi urabizi igihe nakwirukanseho n'iki byose. Reka mbaze umushuti wanjye ko yambona 30. Ubwo nahita ngo wasenkani 60 icyo gihe. Oya uramaye 80 ntacyo n'icyo 40 mfite none nshaka yindi 30 bibijumbi 150 mba ari byo mpfa kuba nohereje. Naribi. Kambanze numve ko yambona. Twagiye se nkayaguramo imbere hariya singaya. Turi ngaya dore do. Tugende rero ndayagura. Ano?
ngahe rwose sure meze bite shaka nawe ufite ikibazo se wanyoheje 30,000 ko nimugura nyaguha kuri phone yanjye ntayo ufite it's okay nta kibazo shu nawe ntayo afite reka tubyihore n'itaje oya ntase natangiye kuyabara kanyasubiremo ngo ndeko yuzuye ijana se riruzuye ni 80 no kuri shu ntabwo byaba reka njye gushaka andi mafaranga bura we ntabwo hansigari ubu haraburaho fe nyine yashyireho turahita tujya mu cyumba yego reka ndagukorera byose arabura 20 bitanu nayahaye mama bitanu nayahaye kakana si wakwihangana kuri ayo nta kibazo tugende hajya umuserve buretse sheri buretse reka n'umuserve turajya kuryama natanabanje kuyohereza reka nyohereze bagura imiti nge sibongere kudustressa Manu wa muserve ari serve wowe gira umva jya kuyashyira kuri mobile oya sheri ariko sheri ngere none nawe ubushaka kuvanga ibi ubusa yayobeje kandi umuntu wacaga umva rata hano hari ahantu hanze nabona umu agent umuntu wa mobile money ndashaka umu agent nohereza amafaranga barabakureza amafaranga b'abakomando oya hari batari sa hano hose wagiye kuyadushyira mbabarira tayayobye amafaranga uzi ukuntu byari bibaye ibibazo nyiyoherereze noneho umenye ko bivuje neza sibyo byiza sheri kandi ndahita nza tuneza ariko batayanyiba sibyo uyohereze vuba reka nyashyire mu gasakoshi shu hano abantu iyo usohotse ufite amafaranga barabibona ndagutegereje ntabwo ntinda shu noneho babwira utuntu twose badutikura cya cyuma ryose bagifashe nafashe cyiza ntabwo nongera gucura urahita umbwira shambo reka njye kuyohereza ayirofi sawa razi Manu umva mwana umva nasa ngenge kwita njya muri cya cyumba cyarwo ari cyumba cyateguwe musa ngiye kwita njya muri cya cyumba cyarwo ngiye kohereza nyine kuri mobile money none se iyo ugenda ukohereza n'amajye kohereza iki uretse ngiye ndagira ngo mwereke ko nabusambo nasa ko ndahitangira gute ndahita mu cyumba ahita nsanga ibintu birateguye nta kibazo nagize ikibazo kimwe hari bwa bukingirizo udakunda bani reka nkubwire jewe genda unzanire ikarito urumva y'ubukingirizo bwiza ndatakaza imana wakoresheje ubuhari byose ubundi ko byose ari ntabwo nakojya gukoresha biriya bigize ugende utyo rero tune ntabwo ndi busohoke mwana ntabwo ndi busohoke ninjira hano ngenyine kandi hari impamvu sinwaye 5,000 genda ungurire ipaki ya tune muri 5 se ndagusubiza udupaki tune genda tune gasimbuka ariko Allô? Oui. Ngusanze umagent ari irya gato. Nyine yohereze kuva hageze. Yego. Shareka nkubwire rero shama umukobwa sheri ngewe nakoze ibyo nagomba gukora kabisa. Ijana sinzi abura 5 si 95 ngo hayi. Ngo 30 yandaburaho shari mbabarira kabisa ntago oya ntago hagenda oya se wahagenda subwo ntago wabikora nyine wowe icyo tujye gukora akoshere nawe ujye umuntu muzima kuvuga ngo wakwigendera byose bigapfa se nako utansubiza ayo ngayo angahe mwoherereza ndi 35 uhituza ubwo ayo gukata yo ntago ufite 4
sawa reka nyohereze ariko uyohereze vuba wituza kabisa reka genda gukunda kandi nagukora n'ibindi utazi ni byinshi wabonye se njye nipfuragura njyewe ngwino unyereke urukundo nyine nawe bitewe n'aka kajeste nkoze ubundi ibindi biraza reka nanakugira shabanguka kabisa none ngo umutima wanjye nyine uratangiye guterera mu mano reba kuri telefone yawe nona kupa wowe urebe kuri telefone kupa urebeho Niyidi yes ubwo ndashyira muri ka kabati handi munsi gitanda manishyira Allo? Ugeze he? Idiku. Allo? Ko numva se umeze nk'uri kuri moto. Sajyana wari gusakuza aho ngaho ku muhanda sinye. Ntago nkumva neza. Reka nongere ngo uhamagare niba utari kunyumva reka nongere ngo uhamagare reka nongere Chihupas. Manu! Yes boss. Umva mwana. Harya iyo telefone unayikuyeho. Urayihamagara gati yango ti gahita iva. Uyu bwo baba cyangwa iba compose gutyo baba kuborotse kubiga ati gahita iva ngirira wumva nyine gutyo baba kuborotse baba kuborotse akasha ni umuntu se wakuborotse ni umusherimani ndi guhamagara ese tujye ugiye kuzana umusheri ufite undi uriya ni undi kukubwira uriya iva do rebe ese n'ubu batakuborotse nyine iyo ni wese wakuborotse zana iyo nimero twumve 0 muravuga gake mwana gusora nazirangije ariko we nta nubwo ubona he nyenda zirangije neze nzimbona ngiye ugira ngo naba mu kabari nazi imibare ngigira twumva uhita umuma tuhita tuvuga uhita umubwira banguke ko ngiye uri busy uri busy Eji busy Rahini busy gute kuvuga ngo yakuborotse nyine bari kuyivuga Rahini busy sinago uzi gusoma nyine Rahini busy nyine ari kuyivugiraho ese ugagiye ndabizi se akada busy ntabwo bishoboka ongera uhamagare busy ciyemo ituma tuvuga
mubwire ngo ugende kora wa mutipe oui Queen Veve ni Serivier Manudi none se digi narambwiye ngo ugezeho uza nyine ngo mukomeze mwishime. Kutavuga Hello? Digi yarambwiye ngo ugezeho nyine ngo mwishime. Ni Serivier Manudi, Serivier number 1 Manudi. Garashakira iki se? Garashakira iki iyo mbozi? Karame? Iyo mbozi irashakira iki? Andi ngakoresha amakomande. Nyine urumva nyine n'indi komande yaribonetse. Amva mubwire ati iyo komande yirye rwose, mubwire ayirye yuzuza ibondo ryiwe. Mani soni. Umva yanjye n'igigere igenda igihindira hirya ntikampimbiriwe. Alo? Gaburi mukobwa tereta hanyuma yatezana na mukobwa ngazajya nawe ngo namurye. Noneho ngenda yariye nta nubwo mbiye. Alo? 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 Genda wanzengerewe. Ako umva we. Veve, tamenera telefone digite. Umva Veve. Umva. Mereza tamenera telefone. Mereza ariko rakura telefone ubwo se baragutukira ko yanyu no tukubita hasi umujinya wenda wewe. Icyo tumbise ni ngo maze numve ko ari njye abibwira nyawe. None se wo kuri nzengero ubundi bakubwira iki? Kutigiti nako. Ninjye abwiye kuriya. Ajyanda. Ninjye abwiye kuriya. Hako ubundi digiti uvugije ukuri ra mukobwa nagusanzwe umuzi. Uriya mukobwa Veve. Kumbe muze ngo mugiye kubi ari amafaranga kanira wasanga ari muhaye. Digiti hari cyo ntakoze. Sinakwise muri umuntu w'Imana. Sinabukwise. Digiti sinapfukana. Waje urambwira uti ufite umwana ngiye ngo kunyerera ati ngo ino ushimagize. Hari uko nageze sinagushimagije ngakwita muri umuntu w'Imana. Uko nyamuhaye. Yamuhaye nyine. Undi ura mukobwa uramuzi uko kira gikobwa ngo giforomata n'abagabo. Murangiye naravuze nubwo ndaje nshaka kukubwira ngeze aha. Ariko ndavuga ni wasanga wamenye côté faible. Kumba ahubwo azi côté faible yawe. Umuntu yakwica undi bakavuga ngo yabaye ngo umugome. Uramwica se rabasohotsa ishyura ahubwo. Kiravuye Se ntabwo mwavuganye na boss mwavuganye ukuntu bimeze. Boss icyo twavuganye yambwiye ati igisohoka muri stock ikinywebwa ikiribwa cyose cyishyurwa. Sinishingiye indaya n'inzengero. Ishyura rero. Twavuganye. Uvuga nande se? Na boss. Boss se niwe batutse. Nta nubwo raguserevye nyishyura. Hereza. Akoma nongere reka mubwire. Dupfu busa. Ahubwo nje simfu busa nawe. Ntushaka kumfatirana n'ikibazo ngiye nifitiye. Ikiye kibazo se? Ntabwo subonye ko amafaranga yatwaye. Ese aravuga ko ibyo ntiyamuhaye. Takagenda aho ngaho. Ubu se shakoshi iraha. Telefone iraha. Arayijanye. Ngo genda ufate turadukingirizo wambara ukora ibyo wagiye gukora. Ubundi urangiza wishyure icyo. Hano atuye he? Nge ndangira atuye he kabisa. Kwa Nyiragitariro. Iwabo mu rugo. Ngereka nkubwire. Ninjera kwa Nyiragitariro ngewe ngasanga atanahari. Uriya mukecuru ngenda ahita mufata muhita murandura mu rurimi. Ariko vevura muza. Muranduremo nduhekenye. Ayumuhaye se ubwo naguzemo abari kudiha ahubwo nashaka yigumira hangaho. Ariko mwana ibi bintu buriya nge mba mubonye. Ahubwo yakubonye umubonye se umubonye. Kuki wari umuzi ntumbwire. Kugeza igihe muri amafaranga yanjye mwana. Weho rego uvuga ati ngiye nta mukobwa ujye ucika urumva. Ubu uravuga ati ngiye ndumbuntu w'umwana wo kwidegira ati ngiye ndasa nkavutura. Ubwo rero nzi ko nyine wabonye côté faible. Ngiye navuze nawe ubwo ni digidigi ngize amahirwe yahorera abagabo bose bagiye bakurwa ibyinyo. Kibanje guhitana 95 imbumbe. Urumva? Mirongo ingahe? Shamwonge nandi 35 kuri mwe. Digidi mirongo ingahe? 95. Digidi amafaranga undi arayakuye. Shabyiyoresha. Mwana uri bupfe se ko niwe wamuhubugari bwa nidapfa. Uzi ukuntu amafaranga nayo nabonye shamvunye mwana. Ubasanga aragwagurije inka ya nyoko kabuje. Sawa. Okay. Ngabo sigara ubyiga aho kuntu ugiye kwishyura hangaho uko ntabwo uri busohoke. Ariko ibyo kwishyura amafaranga Manudi. Ibyo kwishyura byo ntabwo ndibwishyure. Nta urangire reka shyire mu rufungo. Mwana umva uko bimeze. Nakume. Umva. Aha. Ntabwo je nishyura. Ntabwo usohoka nawe. Ngo ntabwo sohoka. Kubera iki se nasohoka? Ntabwo sohoka. Papa Sava.